zamwe cyubahiro. Haleluya, haleluya, haleluya. Mana turi imbere yawe, bwoko bwawe duhagaze imbere yawe Mana. Ushobora byose Mwami Mana, nta kibasha kurogoya imigambi yawe Yesu. Warabigenyeye yuko uyu munsi tuba duhagaze hano kugira ngo tugirire neza, kugira ngo twiyereke, kugira ngo udusange, kugira ngo udusure, kugira ngo utuganirize, kugira ngo uduhaze, kugira ngo udukize, kugira ngo udusubize iminege, kugira ngo utwiyereke, kugira ngo udukomeze, kugira ngo udusure. Niyo mpamvu turi hano Data, turi mu rugo rwa Data, turi mu rugo rwawe Mana, turi iwacu mu rugo. Turagushimiye, turashima imbabazi zawe nyinshi zitubeshejeho, zakomeje kubana natwe kugeza kino gihe. Nimbazwe Mana ya Israheli, ushimwe yuko ibyiringiro byacu bishinze muri wowe, dushinze ku rutare rutanyeganyega, twiringiye Imana ikomeye, dufite umwami usumba bose. Urakomeye Mana ya Israheli, ngwino wegere rero utuganirize uyu mwanya Mana, ubwiza bwawe bumanuke, imbaraga z'umwuka wera zikore, mu izina rya Kristo Yesu dusenze, amen. Haleluya. Reka tuganire muri kano kanya, ariko ngira ngo Imana yamaze kudusura. Ibyo twavuga byose nubwo umuntu yavuga ijambo rimwe riba rihagije. Kuri njyewe numvaga ndi gushima Imana, nyibwira nti kuba tunezerwa mu rusengero ibyo birahagije. Kuba tugeze mu nzu y'Imana gusa tukanezera, imitima iraruhuka, biba bihagije. Nibyo twari tumaze iminsi twarabuze. Amen. Ndabiyegereje rero mu ijambo ry'Imana kugira ngo tubane muri kano kanya gatoya, tuganire, twumve icyo Imana tuganiriza. Hanyuma Imana rero ibaho umugisha kuko mwaje, tuze kubana rero kugira ngo twumve icyo Imana iri butubwire muri kano kanya. Reka dusome ijambo ry'Imana. Dusome muri Zaburi ya 42 kuri 2 no kuri 3. Zaburi ya 42 2 no kuri 3. Haravuga ngo nkuko imparakazi yahagizwa no kwifuza imigezi, niko umutima wanjye wahagizwa no kukwifuza Mana. Haleluya. Kuko imparakazi yahagizwa no kwifuza imigezi, niko umutima wanjye wahagizwa no kukwifuza Mana. Umutima wanjye ugira Imana inyota, Imana ihoraho. Nzaza ryari ngo ngaragare mu maso y'Imana. Haleluya. Reka twongere dusome nanone Yohana 6 no kuri 67. Yohana 6 no kuri 67. Aravuga ngo Yesu abaza abigishwa be 12 ati, kandi namwe murashaka kugenda? Simoni Petero aramusubiza ati, Databuja, twajya kuri nde? Ko ari wewe ufite amagambo y'ubugingo buhoraho. Amen. Ndashaka ko tuganira ku ijambo ryo kugira inyota y'Imana. Natekereje ko muri bino bihe hari abashobora kuzaheranwa n'ibibazo, Satani akabambaramo inyota yo gushaka Imana. Amen. Rero reka tuganire inyota yo kugira Imana, kugirira Imana inyota, cyangwa se kumva wahagizwa no gushaka Imana. Amen. Abantu mu buzima bagira inyota nyinshi zitandukanye z'ubuzima busanzwe. Inyota z'amafaranga, inyota zo gukomera no gutera imbere, inyota zo kumenyekana. Hari bagira inyota zo kumenyekana, kuba abantu bazwi ku isi. Ariko nta kindi kintu cyiza kibaho ko kugira inyota yo gushaka Imana. Nta kindi kintu kiriho gikomeye kizima cyangwa cy'agaciro ko guhora wumva mu mutima wawe hari ufite inyota yo kwegera Imana.
kubera yuko umuntu ugira inyota yo kwegera Imana ntajya yumva, ntabwo ashobora kumva. Amen. Umuntu uhora yumva afite Imana inyota, umuntu uhora yumva afite inyota yo kumenya Imana no kuyegera, uwo muntu ntabwo ibibazo cyangwa ubutayu yanyuramo ushobora kumumara imbaraga. Amen. Bibiliya ivuga ngo inyota ikintu cyose burya gihera mu nyota, gihera umuntu wese ahera kugira ngo umenye ikintu cyangwa ukore ikintu, bibanza guhera kumva ugishaka, kumva ufite inyota yo kumenya, inyota yo kumva, inyota yo gusobanukirwa. Amen. Rero uyu munsi turebe ese turacyafite inyota yo gushaka Imana, turacyafite inyota ko lockdown yabaye yarambye, turacyafite inyota yo kuza mu nzu y'Imana, aho tuba mu mago turacyagira inyota y'Imana koko, kubera yuko inyota yo gushaka Imana nidushiramo kwizera kuzagira ibibazo. Amen. Yesu yabwiye abigishwa arababwira ngo hahirwa abafite inyota, inzara n'inyota byo gukiranuka, kuko ngo aribo bazahazwa. Ntabwo wahazwa udafite inyota yo gushaka Imana, ntabwo wahazwa cyangwa ngo wuzuzwe udafite iriya gap cyangwa ikintu wumva kibura muri wewe kigomba kuzura. Nicyo gituma Yesu yabwiye abigishwa arababwira ngo mushake muzabona, mukomange muzakingurirwa, kuko ngo ushaka abona kandi ukomanga akingurirwa, ngo nusaba ahabwa. Ibyo biva mu nyota, kumva ufite inyota yo gushaka, inyota yo gusaba, inyota yo gushaka Imana. Haleluya. Nubwo ubutayu bwaramba ibihe bikaba birebire, isi igasa naho yabaye yacuramye, kubera yuko isi ubu ngubu iracuramye. Ibyari bisanzwe bikorwa n'ibiri gukorwa, ibintu byose byabaye nibwo gute nabyita byaracuramye. Abajya gusenga amasengero yarakinze, indege zarafunze, ibibuga by'indege byarafunze, amafamiye ntakigenderera, ibintu byarakomeye. Ariko si muri kino gihe inyota yawe yo gushaka Imana irangana gute? Tusigaye tugera no mu nzu y'Imana abantu bakagira ubwoba, kubera isi amategeko y'isi yarahindutse, ibintu byarakakaye byarakomeye. Haleluya. Ariko muri kino gihe umukiranutsi nyawe, umukristo nyawe ahagarara ku cyo yamenye. Biraba ngo twebwe ntabwo turabisi ngo twige, ntabwo turi abacu ngo twige, turabo mu bundi bwami urenze buno bwo kwisi. Haleluya. Nicyo gituma igihe abandi bikingirana mu mazu, twebwe turwana tuvuga ngo iyaba twari duserutse mu nzu ya Data, iyaba twari tubonye katu ngo tugere. Ese muzamuza no mutekereza ko tugiye kwa Data? Kwa Data bana tubanza turevuga ngo Imana, iyo umuntu avuze Imana azayumva ari nini, riba mu ijuru riba kure, ariko kwa Data. Ese iyo mujana muzamva ko tugiye kwa Data, kwa cyangwa ufite ubwoba ngo buriya bashobora kumyanduza buriya tuba tuje kwa Data, mwa Data iwacu, aho turuhukira, aho dukirira. Haleluya. Nicyo gituma uwanditse Zaburi yaravuze ngo kuko imbarakazi zahagizwe no gushaka imigezi. Imbarakazi ni utunyamaswa tumeze nk'ihene zo mu ishyamba ndibaza, zigira inyota cyane kuko ngo zituye ahantu mu bitare, mu mabuye, kure ku misozi. Nk'uko zahagizwe no gushaka imigezi, inyota imaze kuzibana nyinshi zikahagira, zikumva imitima igiye kuzivaho. Aravuga ngo nanjye uko nguko niko umutima wanjye ukunyotewe Mana. Arabaza ngo ariko nzagera mu nzu yawe ryari? Haleluya. Kuko imbarakazi zahagizwe no gushaka imigezi, kuko zumva ngo zisimbuka ibitare, zisimbuka ziri kugira ngo zirebe ko zogera ahantu zinywa amazi, kugira ngo imitima yazo ibashe kuruhuka. Nguko natwe inyota yo gushaka Imana muri twebwe igomba kumera. Tugomba kugira ya nyota ituma tudasinzira. Ukavuga ngo ariko Mana uri hehe ko ndakubona, ko ndakumva mu buzima bwawe? Ubu amakuru yabaye menshi, amakuru y'urusaku rwabaye rwinshi. Hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo uyipeleke roho yangu mbali na kelele, ujana umutima wanjye kure y'urusaku rw'indwara, kure y'urusaku rw'intambara, kure y'urusaku rw'amagambo, kugira ngo mbashe kukuramya,
kugira ngo mbashe kukumva. Dawidi yaravuze ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena, anjyana iruhande rw'amazi adasuma, ahantu hacecetse hatari urusaku, anjyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, ansubiza intege mu bugingo bwawe. Haleluya! Bwana wa majeshi yuko nami, Mungu wa Yakobo yuko nami, sitaogopa. Imana ya Israheli iri kumwe natwe, Imana y'amaboko ikomeye cyane. Ubundi abakristo ntibagombye kugira ubwoba. Ibintu zarahindutse, abakristo basigagira ubwoba. Igihe abandi bavuga ubwoba, ugasanga abakristo nabo baravuga ubwoba. Kandi ururimi rw'abakristo ubundi rwagagombye kuba ari ururimi ruhumuriza abantu, rwihumure, muhumure ntimutinye, hariho Imana. Haleluya! Yesu yajanye n'abigishwa abasanze mu nyanja ngo igihe imiraba yari ibabanye myinshi, bihebye bavuga ngo turapfuye mwana. Yesu ngo ahagurutse acyaha umuyaga, aturisha inyanja, arangije ngo arababwira ngo kubera iki mwatinya. Iyo principe iracyari kugeza n'ubu. Yesu nuko tutumva ijwi rye kenshi, ariko kenshi aratubwira ngo ariko kubera iki namwe mutinye, kubera iki isi itinya namwe mugatinya, kubera iki isi ihinda umushitsi namwe mugahinda umushitsi, kubera iki abatuye isi biheba namwe mukiheba. Haleluya! Imana yacu ifite imbaraga zo gutabara abayo. Nasomye ijambo ry'Imana rirambwira ngo uwo mwami rero, ngo umwami Imana ngo ashobora gukiza ngo aba abiwe ngo ibibagerageza, azi gukiza ibibagerageza. Ibigerageza zo mu isi ntibizobura, intambara zo mu isi ntabwo zizobura, za coronavirus n'izindi ntabwo zizobura, ariko umwami Imana azi gukiza abamwiringiye ibibagerageza. Kandi muhumure, Imana itubereye maso n'ukuri, muhumure pe, duhumurike. Nicyo tuba twaje hano gushaka mu nzu y'Imana, no guhumurika, no gushira ubwoba, no gushira ubwoba. Uzuva mu nzu y'Imana wagiriwe amahirwe yo kugera mu nzu y'Imana, uzubwira umutima wanjye ngo umutima wanjye shira ubwoba. Iri ni ijwi ry'Imana pe, uhumurike, muhumure, mushira ubwoba, mutuze. Hari Imana biravuga kandi ngo urinda Israheli ngo ahora ari maso ntasinzira na rimwe. Urinda Abisiraheli, urinda abamwizeye ngo ntazahunikira kandi ntazasinzira, ahora ngo ari maso iteka ryose. Icyo tugomba kwifuza rero ni iki? Ni ukuba mu busabane nawe. Nicyo dushakaho gusa. Kenshi mureke mbabwire, kenshi dukunze kuza imbere y'Imana dusenga isaha imwe, ariko iby'ukuri tutaba mu busabane n'Imana. Imitima yacu iyibakura, tukaza kuyisaba needs cyangwa se ibibazo byacu dufite by'ako kanya, ariko imitima yacu bwa busabane n'Imana nta buhari, budahamye, budafatika. Imana igushaka ikakubona gusa igihe wagize ikibazo uza kuyibwira ngo bino byabaye. Iza ndebera ku bana, abana batoya kuba bafite barabizi, usanga baguma uzarantu ahantu ntabwo bajya baje kure ngo usange bagi, ahubwo iyo uhagurutse ukagenda baragukurikira. Iyo wicaye usanga baza bakakuriraho. Yesu yaravuze rero ngo tumere nk'abana batoya, twiringira Imana, twegera Imana, tube mu busabane bw'Imana. Icyo gihe ibitubaho byose n'ibyashaka kutugira nabi, kuko Imana ari umubyeyi, izabibireba kubera ko tuzaba turi kumwe nayo. Hari ibintu rero bituma abantu, cyangwa se bituma abantu bataba mu busabane bw'Imana. Reka tuvuge nka bingahe. Ibintu bimara abantu imbaraga cyangwa se bikabavana mu busabane n'Imana, cyambere n'ubwoba. Buriya ubwoba ni ikintu kibi cyane. Ubwoba ni umwanzi ukomeye wo kwizera. Biravuga ngo igihe Imana yakuye Abisiraheli muri Egiputa bageze mu butayu, yabanaga nabo umunsi ku munsi, isaha ku isaha, kandi bo barabibona gutya bitari ukutwebwe tubyizera tubisoma muri Bibiliya. Ibo babonaga inkingi bakavuga ngo iriya nkingi niki, iriya ni inkingi y'igicu, ni Imana ituyoboye, itujanye, iratuyoboye, itujanye Kanani. Nijoro ngo bakabona inkingi y'umuriro, bakabaza ngo iriya nkingi niki, ni y'umuriro, ni Imana yacu turi imbere, iratumurikiye kugira ngo tugende. Bagera ahantu bagira inyota, ngo hari urutare rwabakurikiraga rwagendanaga nabo, ngo igihe bagize inyota bakarukubitaho rukabaha amazi bakaba. Ariko bageze mu butayu, imitima yabo ntiyiringira Imana, batangira ngo gusubira muri Egiputa mu mitima,
bagira ubwoba bw'urugendo, kwizera kwabo kurarangira, bifuza ibyo bashyize muri Egiputa. Haleluya. Kugira ubwoba muri uru rugendo ni ikibazo gikomeye. Umukristo wagize ubwoba aba yatakaje kwizera. Icya kabiri, umukristo wagize amaganya, kuganya mu rugendo ruja mu ijuru. Umuntu wagize amaganya y'ubuzima, kandi icyo ni nacyo ni ikimenyetso kikugaragariza neza yuko utakiba mu busabane n'Imana. Igihe wumva umutima wawe uganya, igihe wumva ufite ubwoba bwinshi, icyo gihe uzamenye yuko Imana uri kure y'Imana, utakiba mu busabane n'Imana. Ariko umuntu wese uba mu busabane bw'Imana, ikintu cya mbere agira mu mutima ni amahoro no kwizera. Buriya mu bintu bijanye n'ubusabane cyangwa se intimacy cyangwa se gusabana, ikintu cya mbere ni kwizera uwo wiringiye. Buriya Imana nayo iradusaba ngo niba ariyo twegereye turi mu busabane nayo, hariho trust, tuyizere cyane. Haleluya. Twizere Imana n'umutima n'imitima yacu yose n'ubwenge n'ubugingo. Donc tuyirunduriremo, tumenye yuko ariyo yaturemye, turabaye, turi hano ku isi kubera yuko Imana yabishatse, ntabwo turi impanuka namba. Haleluya. Twiringira Imana n'imitima yacu yose, kuko urugendo rwacu niyo izarusohoza. Hari abantu biringiye Imana cyangwa se bagende mu busabane n'Imana, reka mvuge nka batatu. Hariho umugabo bita reka duhere kuri Samweli. Haleluya. Samweli akimara kuvuka, Ana yari yarahize ko azamutambira Imana, akaja kuba mu rusengero. Bibiliya ivuga ngo amaze gucyuka, ngo Ana aragenda aramutamba mu rusengero i Shilo. Abwira umuhanuzi, abwira umutanzi, aramubwira ati uyu mwana ni wa wundi wigeze kunsengera. Ngira ngo umutanzi wari uhari icyo gihe, cyangwa se yari Eli niba ntibeshe. Aramubwira ati uyu ni wa mwana nigeze kuza afite amaganya ndiri, ndangije mbwira Imana ndahiga ngo Mana nunteturura ukankuraho igisuzuguriro, umwana nzamugutambira abo wawe. Azana Samweli amuzana i Shilo aramutamba. Biravuga ngo Samweli aba umuhanuzi muri Israheli kubera ubusabane n'Imana n'umurimo yakoreraga Imana no kwegera Imana. Bibiliya iravuga ngo Samweli, ngo nta jambo na rimwe rya Samweli ngo ryagwaga ku butaka ngo rigaruke ridakoze icyo yavuze. Mwumva izo mbaraga kubera kuba i Shilo mu busabane n'Imana, ngo nta jambo n'iri rimwe yavugaga ngo rigwe ku butaka ngo rigaruke ridakoze icyo yarivugiye. Icya kabiri, umunsi Samweli aja gutamba, aja kwimika Dawidi, ngo yaragiye ngo abwira Imana, ese Mana niba Sawuli niyumva ko nagiye kwa Yesaye kwimika umuhungu we Dawidi ntari bunyice, kubera presence yiwe yonyine ya Samweli cyari ikibazo ku baturage. Bibiliya ivuga ngo yaragiye, Imana iramubwira ngo uvuge ko ugiye gutamba. Ashitse kwa Yesaya, ngo abakuru b'umudugudu bose ngo baza kumusanganira, ngo bahinda umushitsi, ngo baramubaza ngo ese ni amahoro. Kubera iki? Kubera ko musabane n'Imana. Haleluya. Umuntu wabaye musabane n'Imana agira ubuzima budasanzwe. No kugenda kwiwe ahantu, mutekereza umuntu kugenda ahantu gusa abantu bagati ngo bagahinda umushitsi, ntabwo ari umunyapolitike, si umuntu ufite imbunda, ni umuntu gusa uri connected n'ijuru, ni umuntu ufite ijambo rya nyuma. Biravuga ngo Yesu akimara gusiga Dawidi, ngo akimara kumusiga amavuta, ngo icyo gihe Dawidi umwuka w'Imana utangira kuzaza kuri Dawidi. Umwuka w'Imana, ngo mwumva imbaraga z'Imana, ngo umwuka w'Imana ukaza kuri Dawidi cyane. Haleluya. Hari undi muntu nawe ngo wabaye mu busabane n'Imana cyane, ni Mose. Mose Imana yaramuhamagaraga ikamujana ku musozi, ikamumara iminsi 40 barimo kuganira, ariko ngo yagaruka akagaruka mu maso he harimo kurabagirana kubera gutindana n'Imana. Haleluya. Hari undi muntu wabaye mu wagiranye ubusabane n'Imana cyangwa ubushuti bwa hafi, Yohana w'Umubatiza. Biravuga ngo Yohana mu bigishwa ba Kristo niwe ngo wari wegereye Yesu cyane, niwe wari inshuti ya Yesu, niwe wabaga muri fellowship mu busaba, niwe ngo Yesu yakundaga cyane, ngo yamuhozaga mu gituza, kugeza igihe ngo abandi bigishwa iyo babaga bashaka kugira icyo baza Imana cyangwa babaza Yesu, ngo banyuraga muri Yohana, we mubaze kuko niwe umwegereye.
Haleluya. Rero ubusabane n'Imana ni ikintu gikomeye umukristo wese yakwifuza kandi mbifuriza pe. Dushake kuba mu busabane n'Imana. Kuko umuntu utari mu busabane n'Imana agira ikibazo. Bibiliya ivuga ngo umwuka w'Imana cyangwa se Imana imaze kugaya Sawuli imukuyeho umwuka ngo atangira kuzarwara imyuka mibi ikamuzaho. Kubera yuko yari yaravuyeho umwuka mwiza w'Imana. Ariko umuntu wari warasizwe amavuta n'Imana, Dawudi ngo yaza gusa gucuranga kwa Sawuli ngo imyuka mibi igahunga. Buriya baririmbyi bari mu busabane n'Imana biba bihagije. Mushobora kuririmba abarwayi bagakira. Iyo mwasobanukiwe umurimo mukora w'ubutambyi, mwaririmba abantu bagakira, mwaririmba abantu bakabohoka. Ntibisaba ngo basenga umuririmbyi gusa waririmbye. Dawidi ntaho bazatubwira ngo yasengeraga Sawuli, yaracuranga gusa ngo yacuranga imyuka mibi kuri Sawuli igahunga. Haleluya. Rero kuba mu busabane n'Imana ni iby'ingirakamaro cyane. Dawidi yaravuze ngo nzahora mu nzu y'Uwiteka, nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka cyose, kuko ngo niho nashinzwe, niho imizi yanjye, niho nshoreye imizi, ni mu bikari by'Uwiteka niho nzajya nifuza kuba. Kandi yari umwami ukomeye, ariko umutima we wifuzaga Imana, kugeza igihe Imana yavuze ngo nta wundi muntu ndabona umeze nka Dawidi, ugira umutima ushaka uwukunda. Kuko Imana yakundaga Dawidi, nta muntu wovuga gutyo. Donc wovuga gutyo ari uko uwo muntu wamaze kumumenya cyane, ugasanga ameze nk'uko wifuza, kandi iramukunda. Kubera icyo Imana, ijambo ry'Imana avuga ngo Imana yasezeranije Dawidi ngo ubwami buhoraho. Iravuga ngo Dawidi ntabwo ku ngoma yawe ntabwo izaburaho umuntu uzagusimbura mu muryango wawe. Hazaguma habeho umuntu uza wo mu muryango wawe uzima ingoma, kubera yuko wabanye nanjye, wabaye wo kwizerwa, wabaye mu busabane nanjye. Amen. Rero uyu munsi ni ugukangurirana kugira ngo twongere tugire inyota yo kuza mu nzu y'Imana, twongere tugire inyota yo gushaka Imana mu mago yacu, twongere tugire inyota yo gushaka kwegera Imana, twongere tugire inyota nyinshi, inyota idasanzwe. Iyo ngiyo izaza ituma twegera Imana n'igihe isi yahinduka guterana kukareka, ariko twebwe aho turi tumenye ko Imana itwegereye cyane kurusha uko twebwe twabitekereza. Amen. Kuza guterana hano ni byiza, ariko bibaye na ngombwa ko tutanaterana. Aho uri mu rugo haba hari Imana, si ngombwa ngo uze kunezererwa hano. Banza wewe wubakira igicaniro Imana iwawe, uyegere, uze hano gusa uje guserera, kubera yuko Imana ibera hose cyane. Kandi muri bino bihe ndizera ko umuntu utari waragize ubusabane n'Imana buri personnel yagize ikibazo, kubera yuko twanyuze mu bihe bisaba ko buri muntu wenyine ashaka Imana ku giti cyiwe. Hari ririya jambo rivuga ngo Yesu yabajije abigishwa, hari abigishwa be ngo bari bamaze kumuvaho kubera inyigisho yari amaze kwigisha, arangije ngo ahindukirira abigishwa be ngo arababaza ngo ese namwe murashaka kugenda? Petero ngo aramubwira ngo ese twakuvaho mwami tukajya ko muri we wariho hari amagambo meza, twakuvaho tukajya he? Ni wowe ngufite amagambo meza kandi amagambo y'ubugingo, nta handi hantu twaja, ni muri wewe niyo hari amagambo meza kandi amagambo y'ubugingo. Amen. Kubera yuko muri Kristo Bibiliya ivuga ngo Adamu wa mbere cyangwa se Adamu wa kera yaciye ubusabane bwacu n'Imana, yakuyeho connection yacu n'Imana, atujana kure n'Imana. Icyaha kimaze kwinjira tuja kure. Ariko Adamu wa kabiri ari we Kristo, Bibiliya ivuga ngo yaje kongera gushiraho relation, kongera gushiraho ikiraro kiduhuza n'Imana, kongera kutwubakira ubusabane bwo kuba mu nzu y'Imana. Haleluya. Izo Adamu wa kera yari yarangirije, Kristo yaraje arongera arabirema, yaje gushiraho, yaje kongera kutugarurira nature ya kera Imana yaturemanye, yaje kutugarurira kwa kundi Imana yifuzaga ko tumera. Bibiliya ivuga ngo kubera yuko Kristo yitambye agahinduka icyaha, twebwe twahindutse gukiranuka, kandi Imana yari yaremye umuntu kugira ngo abe ari umuntu ukiranuka. Adamu wa mbere yinjije urupfu mu isi, ariko Adamu wa kabiri
yarukujeho kubambwa ku musaraba. Adamu wa mbere yari yaratwinjirije umuvumo n'urupfu, ariko Adamu wa kabiri Bibiliya ivuga ngo Yesu yarabambwe ngo ahindukwa ikivume, kugira ngo ibyanditswe bisohore ngo havumwe ngo umanitswe ku giti. Yesu ahinduka ikivume kugira ngo umugisha wa Abrahamu utugereho natwe. Amen. Nta muvumo rero uturiho, nta muvumo uturiho. Kristo yarabirangije. Kristo yarabirangije. Kristo yaduhujije n'Imana. Nicyo gituma tugomba kumwegera. Bibiliya ivuga ngo rero niba mwarasobonge mukamenya yuko Kristo agira neza, mumwegere. Niwe buye rizima ryanzwe n'abubatsi, ariko ku Mana ryaratoranye kandi ryahindutse igiciro gikomeye. Yesu yabwiye abigishwa be, arababwira ngo ab'isi ntibanzi, ariko mwebwe muranzi. Ab'isi mureba ntabwo banzi, ariko mwe muranzi. Arababwira ngo kandi bimureba ibi mbabwiye, hari abandi bifuje kubibona, hari n'abahanuzi ngo bifuje kubimenya, ariko ngo Imana yahisemo kubishurira ngo baciye bugufi bameze nk'abo. Amen. Pawulo arandika aravuga ngo muzirikane guhamagarwa kwanyu, kuko ngo abahamagawe muri iyi si, abahamagawe mu bakomeye ni bakeya, ariko mwebwe muzirikane guhamagarwa mwahamagawe. Mu kuzirikana iby'agaciro mu birinde, murinde kwizera kwanyu. Bibiliya ivuga ngo nta waba umusirikare wa Kristo ngo yongere yishire mu zubu buzima cyangwa mu zubu bugingo, ngo bakinejeje uwamwandikiye kuba umusirikare. Mwitandukanye. Ikintu cya mbere gikura umuntu mu busabane n'Imana kikamumaramo inyota n'Imana ni icyaha. Ikintu cya mbere icyakuye Adamu mu ngobyi ya Edeni cyari icyaha. Ikintu kitujana kure y'Imana ni icyaha. Bibiliya iravuga ngo nuko rero niba imitima yacu nta kiducira urubanza, nta kiduciraho urubanza, ngo turatinyuka kwegera imbere y'Imana. Niba umutima wawe nta kintu uzugukiraho urubanza, uratinyuka kwegera. Haleluya. Haleluya. Niba umutima wawe uzuza, kuko umutima w'umuntu burya ngo niwo wa mbere uzi gushukana. Wo tubesha hano twese tukemera, ariko umutima wawe uzi ukuri ko mu mutima wawe, uzi amabanga yawe ahishwe, urayazi neza neza. Niba rero umutima wawe nta kintu gukiraho urubanza, uratinyuka kwegera imbere y'Imana. Haleluya. Kristo twamuhawe nk'impano idasanzwe, twamuhawe nk'impano y'ijuru, twamuhawe nk'impano y'ubugingo. Tumukomereho rero, dukomere kuri uwo twamenye, tumukomereho cyane. Bibiliya ivuga ngo nuko rero mwambare Kristo, ngo mwambare Kristo, mumwambare atubere ikamba twirata. Haleluya. Kubera yuko ku bwacu ntabwo twari kwegera Imana, twari dufite ubwo bushobozi bwo kongera cyangwa se kongera gusubira mu busabane n'Imana, ariko Kristo yarabirangije. Kandi kugeza n'uyu munsi Bibiliya ivuga ngo uko yari ari ejo n'uyu munsi ni kwa, kandi niko azahora. Ibyo yadusezeranije no kubikora azabikora. Yasize avuze ngo azaza kutujana, nibyo amasezerano ye arahamye, ntabwo azabesha. Bibiliya ivuga ngo nubwo twebwe tutarabo kwizera, ngo ariko Imana niyo kwizera, ngo kubera yuko idashobora, ngo kubera ko ngo izisohoza amasezerano yayo. Amen. Haleluya. Imana niyo kwizerwa kubera yuko isohoza amasezerano yayo, kandi iracyafite urukundo. Nari ntekereza ku ijambo rivuga ngo uriya mwana w'ikirara, wa mwana w'ikirara wafashe ibye aragenda aja mu gihugu cya kure, aja kubyangiza, arabirangiza. Arangije ijambo ryafashije ngo arisuzuma. Ageze aho amaze kubona n'ibiryo by'ingurube atakibona, ngo arisuzuma, isubiraho, arireba. Buriya muri hari ibintu bita ngo problem solving steps zo gusolvinga ikibazo. Icya mbere ni ukubanza kumenya ikibazo ufite, kubanza kuidentifying ikibazo, kumenya ikibazo igihe ugiye gukemura ibibazo. Step ya mbere ni ukubanza kumenya ngo okay, mfite iki kibazo, nicyo uriya Mungu yakoze rero. Bibiliya ngo arisuzuma, ngo arireba, ngo aravuga ngo mba hano hanze naragowe n'inzara, ariko mu rugo rwa data bararya. Reka nta decision, reka nsubireyo
nsange data. Haleluya. Ngo aravuga ngo ndamubwira ko ndagikwiriye kwitwa umwana, ariko ibyo byose yibwiraga byari bitandukanye nuko se yari abitegereje. Nicyo gutuma n'uyu munsi niba aho waba waragiye hose hari umutima ugomba kukubwira ngo ugomba kwisubiraho ukavuga ngo ariko nagarutse kwa data. Niba hari ahantu wumva waragiye wowe uvuga ati ariko nagarutse, isubireho wumve kutagaruka kwa data, kuko kwa data amarembo arakinguye. Kiriya Yesu yashatse kuvuga ko hari abantu bagenda bakaja mu byaha cyangwa bakaja mu bibazo bitandukanye bakumva yuko bahizeyo, ariko imiryango iracyakinguye. Yesu aracyateza amaboko kugira ngo aho wagiye hose ugaruke. Haleluya. Aho wagiye hose, niba waragiye kure, umutima wawe ukubwire yuko kwa data urugi rugikinguye, ugaruke, ubanze wisuzume, wirebe. Nta hantu waba waragiye kure mu bitekerezo, nta hantu waba waragiye kure mu zaguhugije bigatuma utakicumva Imana mwegeranye. Nta hantu waba waragiye kure bigatuma ubusabane bwawe n'Imana bubura. Twirebe, twisuzume turebe uko duhagaze imbere y'Imana. Iki ni igihe cyo kwitonda tukamenya ngo se uko mpagaze gute imbere y'Imana. Ukikorera analyse, ukikorera wenyine, ukireba ukavuga ariko kumagara gute imbere y'Imana. Muri uru rugendo ibicyantege ni byinshi, ariko hari ikintu kizadufasha kudacika intege, ni ukugira Imana priority, ni ukugira Imana ya mbere, ni ukubaho kubw'Imana. Umuntu wagize Imana priority, buriya umuntu nakubwira ngo nta mwanya afite, uzamenye yuko utari priority yiwe. Ibintu biri priority ubibonera umwanya. Umuntu nuhamagara umuntu akavuga ati wamfasha kino, akavuga ati okay nta mwanya afite, uzamenye ko wowe utari priority muziwe akora. Ariko icyo ufite cya priority, niba ari akazi cyangwa iki, ukibonera umwanya kandi wihuse. Rero tutaragira Imana priority mu buzima bwacu, ntabwo tuzagera ku rwego rw'ubusabane n'Imana bwuzuye. Imana igomba kuza ku mwanya wa mbere, igomba kuza ku mwanya wa mbere uzutse, igomba kuza ku mwanya wa mbere igihe wumva uri busy cyane utekereza ku byawe z'ubuzima. Uzaza ubanza Imana ku mwanya wa mbere. Nibitagenda gutyo uzasanga ubusabane bwawe n'Imana bwarabuze. Nategereye umwigisha umwe witwa ngo ni Duncan Williams, ndamukunda. Aravuga ngo abakristo ngo bajya bibwira ko ngo yasenga kabiri ngo kumva yasenze cyane, ngo ayo masengesho ukumva yohindura ibihugu. Ariko abayisilamu basenga gatanu ku munsi. Yes, abayahudi basenga gatanu. Ubishaka cyangwa utabishaka, ubyumva cyangwa utabyumva, urwaye cyangwa utarwaye, ni culture, ni ubuzima, ni ugusenga. Ariko wowe wasenga udusengesho twa mu gitondo bukira ukavuga ngo uri mu busabane n'Imana. Oya, ubusabane n'Imana burenze urwo rwego. Haleluya. Tugire Imana priority, tuyigire iya mbere. Paulo yaravuze ngo si njyewe ukiriho, nabambanwe na Kristo, ngo ariko si njye ukiriho, ni Kristo uri muri njye. Ni ukuvuga ngo atangira kubaho kwaho we atari, ahubwo ko ari Kristo uri muri we, kubaho ku bwa Kristo. Iyo rero uriho ku bwa Kristo, priority zawe zirahinduka. Yesu yabwiye abigishwa, arababwira ngo kubera iki mwita ku by'ubuzima, ngo tuzarya iki, tuzanywa iki, tuzambara iki, bikabatwara umwanya. Ati ibyo ngibyo mubanze mwitegereza inyoni zo mu kirere, tiziza zihinga, tizinagiriye, ariko iso mu ijuru arazigaburira. Mwibaza ko zibarusha agaciro? Aho yashatse kubabwira, yarashatse kubereka uburyo priority dutanga priority zitari z'ukuri. Yarashatse kubereka uburyo abantu ba priority ibitari byo. Arababwira ngo ahubwo mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwabo, ibisigaye Imana izabibaho. Amen. Mubanze mwite kukiri, ni gute ndareke kuvuga ngo primordial, ikintu gikomeye gisumba ibindi, kiri ku rwego rwa mbere, gushaka Imana. Haleluya. Icya kabiri, tugire ibitekerezo bireba ubugingo bw'iteka. Niba nabyita ngo ni heaven perspective, cyangwa se gutekereza ku buzima, iherezo ry'ubuzima. Tureke kureba ibya none, tureke kureba ibyo turimo uyu munsi, turebe amaherezo yacu.
umuntu wese wagize ijuru intumbero ntabwo yananirwa muri runo rugendo. Bibiliya iravuga ngo Abrahamu ngo amaze kwerekwa igihugu cyo mu ijuru, intumbero y'ubuzima bwo mu isi ngo yarahindutse. Bibiliya iravuga ngo atangira ngo kuba mu mahema, ngo aba mu gihugu cye ngo ameze nk'umusuhuke k'impunzi. Yemera ngo kuba mu mahema igihe cyose, kuko ngo yari yarabonye igihugu cyiza Imana ngo yubatse ikakirema. Haleluya. Ariko utuntu dutoya two muri iyi si tuza tuduhanga amaso tukatubwira tukiyibagiza ibihe n'ibihe by'iteka ryose. Zakumarira iki guhabwa ibyo mu isi byose warangiza ukazabura ubugingo bw'iteka? Iminsi y'umuntu muri iyi si ko ari mikeya. Uwaranze akageza 100 cyangwa 80, urebye ubusanga udasigaje irenze 50 cyangwa ako kamanyu k'umutima k'ubuzima bugufi gutyo tukarenza amaso. Haleluya. Tugira intumbero y'ubuzima, intumbero y'ubuzima, ubugingo bw'iteka. Ijuru ritubere ikintu gikomeye kituri imbere twifuza, kubera yuko bitabaye gutyo intumbero yo kugera mu ijuru, urugendo ruja mu ijuru ruragoye cyane. Rubamo ibintu byinshi amasekuse menshi. Ruragoye kubera yuko rubamo ibintu bigoye cyane. Utamenya agaciro k'ijuru ngo uriharanire, urugendo rwo kuja mu ijuru rwo kunanira. Haleluya. Bibiliya iravuga ngo abakera ngo bapfuye bakikirengiye, n'ubu ngubu barahabwa zasezeranijwe. Muri abo ngabo bajya bizera, birivuga banyuze mu bikomeye bose, ntabwo urugendo rwigeze ruboroheye rwo kuja mu ijuru. Benshi ngo bagendaga bazenguruka mu bihanamanga, abandi ngo bicishijwe inkota, abandi ngo bamanitswe bacuritswe, abandi bababaza uruhu, abandi babagize gute. Ariko intumbero yari imwe, kwari ukubona Imana. Haleluya. Kwari ukuzabona Imana bari barakoreye. Ntibigeze bemera gutezuka. Ba Daniel ntibigeze bemera ko iterabwoba ryo kuja mu rwobo rw'intare ribabuza gukomeza ibyo bari bariyemeje. Ntibyatumye birengagiza ko bafite Imana bizeye. Ntibyatumye bibagirwa yuko batandukanye n'abandi bantu, kubera yuko kwizera kwacu kugomba kurenga ibyo turebesha amaso y'umubiri. Bigomba kurenga, tugomba kugira ukaza wicara ukavuga ngo ariko uyu munsi Yesu aje nshobora kugenda mu ijuru. Nabonye sinzi comment nabonye ahantu umuntu gutya nk'akantu sinzi ikintu cyabaye, numva umuntu mwaranditse ngo ariko Yesu we ngo yaba warugarutse ubu ngubu. Ndatekereza mbona iyo comment y'umuntu ndayitekerezaho, ariko umuntu we kubiki yanditse ngo Yesu yaba yo ni uvuga ngo ariteguye. Isi nawe uriteguye? Uyu munsi ushobora kuvuga ngo iyaba Yesu yaragarutse nonaha. Haleluya. Umuririmbyi yararimbye aravuga ngo ese uzaza ryari mucunguzi? Uzaza ryari ko abantu bagutegereje? Uzaza ryari ngo cyamukaza udatinze? Rero tumenye yuko uru rugendo rwo mu ijuru tugomba kugira ibitekerezo bifite ahantu biri fixe. Nitugira ibitekerezo bifite objectif yacu ni iyi muzi. Buriya nukora ikintu cyose udafite ahantu uganisha cyangwa target cyangwa se ahantu ushaka kuzagera, bizakugora kwagera. Ahantu hose ugeze uzagera ngo warashitse. Amen. Nukora planning cyangwa se nufata urugendo utazi yuje, aho uri hose uzabusa ngo washitse. Ariko kugira ngo uzagere ku kintu nuko wifixa objective. Wifixa uvuge ngo kuri wa munsi mukuru nanjye nzawubera. Kuri wa munsi mukuru wabera bose abagendeye mu isi, abakurikije cyangwa se abize wa munsi w'amateka, wa munsi nanjye izina ryanjye rizabe ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo, kuko ibindi byose byo mu isi bizabishira, ariko ubugingo bw'iteka burahari. Amen. Kenshi hari iyo tuvuga ubutumwa cyangwa se iyo tuvuga ubutumwa bwiza no kugira ngo Imana ibishaka kuganiriza abantu no kwibutsanya. Hari igihe umuntu agera akibagirwa, hari igihe wibagirwa ukagira ngo none ibintu bihora uko byakabaye, cyangwa se
ibintu ntibizarangira ntibizashira, ariko ibintu zo muri isi bizabirangira. Nicyo gituma wewe wenyine ugomba gusetinga, kwicara hasi ukavuga ngo ibyo nshaka muri iyi si ni ibi, ariko byakagira ikintu na kimwe kiza deturna attention yanjye kubyo ni fixe muri ubu buzima. Amen. Kuko ibitur deturna attention y'abantu ni byinshi, uhereye kuzo duhoramo, ku mirimo, ku miruho, ku bibazo. Uzi ko hari n'abantu bava mu byizerwa kubera abandi bantu, kubera umuntu musengana mutavuganye neza, ugasanga kwizera kwawe kuranyeganyeza, cyangwa ubusabane n'Imana bwawe bukagira ikibazo kubera umuntu runaka. Ntabwo uzakagombye kumera gutya, kuko twebwe iyo uzi icyo ushaka, wo sinoreka gusenga ngo nuko pastor twavuganye nawe, kuko pastor si unjana mu ijuru. Oya, mfite target yanjye y'ubuzima, mfite Imana namenye. Tugomba kuba rero abakristo bakuze, abakristo bari ku rwego rusobanukiwe. Haleluya. Ndumva nagiye mu nyigisho rero. Ijambo ry'uyu munsi twara kugira ngo twongere twibukanye, tumenye yuko nyuma y'ibi ngibi hari ubuzima, tumenye yuko Imana dushakaho gikomeye ari ukuba mu busabane bwayo, tumenye yuko wirebe hari igishobora gusanga Imana yarakubuze pe, hahandi wari usanzwe uhurira n'Imana utagihurira nayo, utakigira umwanya wo kwegera Imana. Uza kumva Imana ari uko tuje hano ku cyumweru, cyangwa se umunsi wose ukawumara udatekereje ku Mana. Imana iradushaka mu busabane nayo, kubera yuko uzarebe nk'umuntu ukunda, tuvuge nk'abantu bashakanye, wenda bashobora kubyumva cyane. Umugore wawe agiye ahantu cyangwa umugabo wawe akamara iminsi 2 mutavuganye, bakumva ko ari ikibazo gikomeye, kuko bwa busabane na ya communication no kumva mwegeranye, nubwo yaba ari kure, wagombye kumva ko muri kumwe, muri communication umwe, muri mu mwuka umwe, muri mu busabane n'Imana. Rero nuko twifuzaho. Amen. Imana irifuza yuko tuba mu busabane. Nicyo gituma yabwiye Abisirayeli, irababwira ngo ntimukaje mu bindi bigirwamana, cyakagira ibindi bibatwara umutima, cyakagira izindi Mana muramya ngo muzinsimbuze, kubera yuko ngo ndi Imana ifuha. Umuntu afuhira uwakunda, nuvuga ngo Imana iradukunda, ishaka ngo tuyigireyo yonyine. Haleluya. Imana irashaka ngo tuyigireyo yonyine, tutwibangikanye n'ikindi kintu. Ahasigaye nitumara kwegera Imana mu busabane nayo, dutinyuke. Imana yacu irahari, kandi Imana yacu niyo yatangije urugendo rwiza muri twe, kandi ni nayo izarusohoza. Murakoze, muhaguruke dusenge.